Noneho haraye yarakongotse yego punda atakigera i Kampala ngo yahise akora mariage kuko ngo yamucyuye nijoro rwose ngo babana n'umugore we. Setigitari ubukene buradutanyije, mukesha ubukene buradutanyije. Nyuma yo kugaragara igihe kinini cyane ngo bakundana rwose mu gihugu cy'u Rwanda, ngo akigera i Kampala ngo yaje guhita akora mariage koco yabigaragaje uyu munsi. Ngwino hano, ngwino hano, Rureba yabaye original copy, you wanna sa original copy. Ejo njagara, I wanna hold you right. Uyu gukunda ati witabwaga akigera i Kampala ngo yabonye kuguma kwibera ari ingaramakirambi. Urabiye umwuka w'inzoga wawe ni umusarani, ni umwuka wanjye mubi wo gatsindwe na Yesu. Arareba aravuga ngo ati inaha ntibyakunda kuko inaha bavuga yuko ngo hakicikana agasimba cyane bikomeye cyane. Aravuga ati reka yemera akore mariage koco n'ubundi azabishyire ku mugaragaro ngo yarabyaye, dore yuko na benshi muri ino minsi bari kuvuga yuko ngo ashobora kuba ngo yaribarutse mu ibanga rikomeye cyane. Bamwe niko bari kugenda bawiwisa bavuga. Iyi ntabwo ari inkuru mbabwira wenda ngo natoraguye, niyo mpamvu mubona amarira yambanye menshi. Uyu gupunda ati witabwa ukomeje kuryoherwa n'ubuzima hano i Kampala kuko yahise anarongora, dore yazanye n'umuhungu we ngo ukunda kumufasha cyane gutwika inyogo ye. Numva no guhorera numva barimo barenjeyunga ubuzima hano i Kampala, dore yuko yaronshinze cyangwa yagaragaje umugore ku mugaragaro banasomana. Ku munsi wa none ubwo bakoraga live ya Instagram ngo aho isa New Boy cyangwa se inyogo ye yari ari gusobanurira abantu ngo step zo gusoma icupa, Imana ijye iguha umugisha rwose. Akanabasobanurira ngo igihe waba uri mu gakono uko uba uhagaze ni naho yago yahise ahera aravuga ati reka agaragarize umugore we Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi, dore yuko hamazwe igihe kinini cyane hahwihwiswa, hanavugwa amagambo, hanavugwa ibintu byinshi bigiye bitandukanye, dore yuko yago bajyaga banamubekera hirya no hino ibintu bitagira epfo na ruguru, ibihuha banavuga yuko yaryamanye n'abandi bantu mwagiye mwumva mu minsi yashize. Hagiye guterwa ubwoba abantu bashyira hanze aya majwi kandi aribo bayishyiriye hanze. Aya majwi sinayabarekodinze. Uyago Punda akaba yabishyize ku mugaragaro agira ati anaririmba indirimbo avuga yuko ngo Imana yamuhaye original copy ya ndirimbo yaheruka gusohora mu gihe cyashize. Bakaba yakuriye inzira ku murima abasore bifuzaga gutereta uriya mukobwa n'abandi bakobwa ngo bifuzaga kuba bateretwa nawe. Ibintu yabishyize ku rundi rwego, anagaragaza yuko babanye. Kuva ubwo ahita aca ikintu bita amazimwe. So guys, nk'uko bisanzwe ni live yakorewe kuri Instagram, aho abantu bagiye banishima bakanezerwa cyane, aho banaremeye isa New Boy waruje kubasobanurira ikijyanye n'uburyo umusinzi aba ahagaze mu nzego, uko atangira n'uko asoza kunywa akimeze. Ubwo ni step ngo uko ari eshanu z'ubusinzi yazisobanuye, ari naho yago yagezaho hagati ikiganiro kigiye kurangira agahita azamura umugore we akamwerekana, abantu noneho bagahita bacika ururondogoro, inkuru zikaba inkuru, bagatangira kuvuga amagambo agiye atandukanye. Umugore wa yago rero yamuronshinze cyangwa yamugaragaje ku mugaragaro, yakuye amazimwe mu magambo, yakuye amazimwe mu magambo cyangwa yakuriye inzira ku murima bamwe na bamwe abagendaga bamutekerezagaho ibintu bigiye bitandukanye, dore yuko hari n'abahise batangira kuvuga yuko.